na ugwenda twa tugiye mu bijyanye n'umutekano muri Republika ya Demokarasi ya Kongo abantu bakunze kubyumva turaza kwari kwifashisha ikiganiro ariko ubwo ni nacyo dushingiraho n'ubundi ikiganiro Scovia Umutesi wa mama wa Gasabo ya urugendo yagiriye muri Kongo hanavuyemo ikiganiro yagiranye na General Sultan Makenga uyoboye ingabo za AFC AFC niwe uyoboye se ni uyoboye M23 we ayoboye M23 iri muri AFC ariko urumva y'abantu benshi avuze AFC anisha itabumva iri ya coalition n'ubundi anisha itabiyumvira M23 kuko ari iri mu ntambara ayoboye M23 iri muri AFC yego waruvuze ngo ayoboye AFC kandi nanga niwe muyobozi wa AFC we ayoboye M23 yagiye naga ricyo tugarukaho ahubwo ni na marira y'abasirikare bo Burundi bafashwe na M23 ariko barimo batabaza bavuga ati gouvernement yacu nta nubwo yemera yuko turabayo na atariko twakabaye wa mutipe na yinge narindi kukubwira mise mubona yitwa Musinguzi Frank Frank Musinguzi umujene ari nabandi benshi nzi ari nk'uwitwa Aimable Tuyizere nawe n'umujene rwose ubona abantu batinyutse rwose urumva wenda kuko iminota yatujyanye Trésor reka ibingibi by'abasirikare b'Uburundi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo kuko ni ibintu bisaba ko tubitindaho mu gakeya bisaba ko tubitindaho cyane tukabiha umwanya ari nabwo wenda dushobora no kuzavuga kuri aya matora yo muri Afrique du Sud uko arimo aragenda nayo na matora yajemo ibintu by'ibibazo wari perezida afunzwe ashaka kwiyamamaza biranga byose wenda tukazabigarukaho ku munsi w'ejo reka mbere yuko tugenda turebe kuri ntuza kuri iyi guverinoma nshyashya ya Congo urumva hari impinduka zikomeye abantu bagarutseho cyane zirimo guhindura Jean Pierre Bemba wari minisitiri w'ingabo w'ingabo minisitiri w'ingabo urumva minisitiri w'ingabo yavuyeho bisa naho nk'igihugu kiri mu ntambara bamugize wa transport bamushyize ku giceri yamushyize ku giceri ariko nyine Bemba Bemba bamushyize ku giceri gikomeye cyane hanyuma yasimbuwe reka mbanze ndebe ku buryo bagiye basimburana guverinoma nshya ubundi kuriwe na minisitiri w'intebe niyo wa mbere ubaye minisitiri w'intebe w'umugore muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yitwa Judith Suminwa yego yasimbuye Sama Lokonde tuba tumuzi Felix Tshisekedi kandi yashyizeho Kabongo Mwadiamvita minisitiri w'ingabo asimbuye Jean Pierre Bemba wanabaye vice perezida yego ntago rero ndi butinde kuri aba ngaba reka nsabe Dani atwereke minisitiri w'urubyiruko minisitiri w'urubyiruko yitwa Noela atari agapeti gakonje ariko urumva yitwa Noela irindi harya yitwa nde Noela yavugisha abantu benshi afite amafoto ye asa naho ari kajo ariko akagira uri ngo yari umu influencer ku buryo abantu benshi aya niyo asa naho yiyubashye nabonye adakabije cyane kugira aya muri roketi urumva reba minisitiri iriya guverinoma igishyirwa hanze uyu mukobwa witwa Noela yahise asiba Instagram ye na TikTok ye n'ibice byose kuko iyi ngiyi niyo irimo idashotorana ku mbuga nkoranyambaga niyo yiyubashye ku video cyangwa n'amafoto ariko yari iri mu ziyubashye urumva niwe minisitiri wabaye w'urubyiruko agomba kuba ari urubyiruko urubyiruko aba agomba kuba narya sho ariko nyine ubutumwa bwa mbere byahise biha abantu ntuza isomo ko mu gihe cyose ufite intumbero turebeye ku Rwanda minisitiri w'urubyiruko agomba kuba atuma abantu bishima kandi iyo ngiyo nawe iyo yabahaye shoko niyo yatuma bishima ese abakobwa bose bategetswe kwifotoza bareba inyuma ariko urabona kandi hari akana ko muri ntuza muri Genesis Comedy kavuze ngo abakobwa badafite nyashi ngo basigaye bazunguriza nyashi mu mutima niyo mpamvu twavuze kuri iyi nkuru mbona tunayitinzeho mo gakeya
reka twigire ko reka tugaruke ku matora noneho urumva babiriraga abantu ko abana ari abantu bashaka no kuyobya amatora wende twite tunayagarukaho warabivuze yuko umuntu witwa Barafinda Sekikubo Fred abantu bamumenye cyane mu myaka 7 ishize nubundi ubwo yamamarizaga kuba president wa Republika y'u Rwanda kandidature yiwe ntiyemerwa hanakurikiraho ibibazo byaje kugaragara yuko ashobora kuba ibibazo byo mu mutwe yajyanwa kwa muganga akurikiranwa igihe kirekire nubwo watabyemera abonye no muri interview yakoze no munsi amaze gutanga kandidature yiwe muri NEC avuga yuko byari ibintu biri politique uko yiyumvaga icyo gihe nubu ngubu ari kaciyumva nubwo ashobora kuba yaragize clearance y'abaganga sinzi natwabanza tukamwumvaho gatoya interview yatanze amaze gutanga kandidature yiwe wowe nibyo rwose tugomba kuyumva ubwo azakora n'izindi nyinshi ubundi reka tuyumve twite dukomeza nyuma yayo teragamo kuva mu bwana ko nzashira kera gake nkese imihigo urumva kuba ntanze kandidature yanjye ikaba yakiriwe na president wa komisiyo y'igihugu y'amatora cy'u Rwanda njyakiriye neza cyane ntabwo bintunguye ahubwo nsanze abanyamakuru bari mu mpuzamahanga muntegereje nk'uko nari narabibasabye ku isi yose urumva hano duterani mukoze umuti reka isi yose imenye n'iki kijya mbere kuri komisiyo y'amatora headquarters komisiyo y'igihugu y'amatora mu biro bikuru byayo mu Rwanda hose East Africa na Afrika no ku isi yose barimo gukurikira igikorwa kiri kuba hano drive abantu wende bashaka kuvuga ngo ya makuru yabaye kera yabaye ryari ni ku itariki 29 z'ukwa gatanu 2024 uno munsi birumvikana urugero rwo gushaka kandidatire gushaka no gusinyira rwagenze gute rwari rukomeye cyane rwari agasozi karisimbi ariko uko byagenda kose imana ntacyo twayiburana kubera kwizera birarema kandi byose birashoboka muri iyi si iyo wizera Imana kandi ukizerera mu kuri birumvikana urwo ruhita ruburu cy'abana byose birakunda amatora agiye kuba kizere mfite icyo kibazo baze ni kiza cyane kingana 600% nk'uko nakabibahanuriye nakabibabwiye kuva kare kose inzitizi zabaye ubushize urumva muri aya matora zidashobora kongera kukubaho oya ntizishaka kongera kumbaho kuko nazanye tinga y'ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye bityo rero nka mwarimu mpuzamahanga ubwo nimba kiriya cyarakosowe ubu mfite no kuvuga mfite amanota yose yuzuye gereranya urugendo rw'ubushize bwo gushaka ibyangombwa n'ubwurunguru n'iki gihe by'icyo gihe kuko byari abantu nkibigisha politike batinya politike mu Rwanda abantu batinya no guhagarara ahantu cyangwa mu modoka baganira kuri politike kuko icyo gihe maze kuyizana nyigishije abantu mu Rwanda East Africa na Afrika no ku isi yose baze kuyimenya ubu abantu barayicara bakaganira kuri politike bakabona umunyapolitike ntibamubone nk'umuntu uze wenda afite ibye yafite inyungu za ahubwo babona ko politiki ari inyungu rusange kuko nababwiye politiki no gutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo byugarije abantu cyangwa sosiyete ntoya cyangwa nini urumva rero politiki icyo gihe bayibonaga nk'ikirunga nk'ikibombe cyabahitana ariko ubu politiki bayibona neza urumva rero aho nanyuraga hose ngereranyije ubusize n'ubu politiki kuva nababwira ko ari igifute ubu barayikunze urugendo rumeze neza nanjye biranyorohera aho ngana narahatunganyije koko abwite Barafinda Sekikubo Fred ati ni politiki y'igifute yavuze ati mfite ubundi ngingo 200 ngomba gutakoringaho ati ya mbere ngomba kubaha kubatamo presidence enye zindi ziyongera ku yindi yari yari urumva noneho ndagize ngo ako kantu karumvikana aravuga ngo na za immigration ngo zose ngo kazazigenda zikwedura ngo nzikwedura aze ubundi immigration ari ahantu azi itaba ibiro bya migration ashaka kuzikwedura akabiza ku rwego rw'umurenge kuko yabiri ku rwego rw'akarere cyakoze ashaka kwimana akageza ku yego cyakoze icyo cyo yakivuze urumva hari ati nibindi nzagenda mbibabwira ati hari 200 birebe Rwanda afite n'izindi politike 200 ibihumbi 200 agenda kuba
ashyiraho zero nyine ashyiraho zero urumva izindi ibihumbi bibiri zireba Afrika akabo n'izindi ibihumbi makumyabiri zireba isi zose arazifite muri kara kadanago agendana ano kasera abaporte document igogire di danago niyo bita ikidanago wowe yovuka bibi bayizireje ashkwida kidanago kidanago ni nk'ibintu by'umupira bibanze oya kidanago uzahire ni ikinyarwanda wowe urumva so Fred barafinda seke kuba Fred nubwo gose iyo mubonye ifoto hariya ye ahereza imyandiko abashinzwe buri gihe ntagari yuko abari yo dadasinzigwa hari gihe abafite nabandi bakomiseri nyine bakira izo kandidature ariko iyo bigaragaye ko umuntu yatanze kandidature ntagari ko buri gihe kandidature itayemewa twarabibonye kuri kwa Frank yego Dr. Frank Habineza twarabibonye kuri wa mwarimu w'inyabihu rero birashoboka ko twaza tukareba no gutegereza tukareba niba seki kuba Fred noneho kuri inshuro kandidature ye yemerwa akazabaninga for the presidency urumva hari ikintu yavuze wenda sinzi niba muri interview cyari kirimo avuga ati ibintu by'indera ibyo byari imikino iri politiki uko niyumvaga kiriya gihe n'uyu munsi niko niyumva yego urumva reka tumuveho by the way hariho n'abandi bari bagize tutari butse gutindaho hariho nabonye umuraperi nawe watanze kandidatu yo ku mwanya wa president yitwa Thompson nabanje kuvuga ati Thompson ariko yitwa Thomas ariko kubera ko yise umuhanzi nyine urabizi ka Thompson kajya batamo imiziki iryoshye nka Thompson urumva so uwo nguwo nawe ni umwe mu bantu batunguranye bashyize kandidatire ye nawe ku mwanya w'umukuru w'igihugu ubundi abandi benshi b'abajene ubona bari kujya ku badepite badepite b'urubyiruko hari n'abonye b'abamotari hari umumotarinzi wacu wakoraga kuri RB nawe nabonye watanze Jeannette w'ababyeyi w'ababyeyi Jeannette hari wa mutipe harya yitwa ngo iki ariko ndamuzi cyane wa mutipe wigeze kubaza perezida ngo umusirikare ngo yamwibi ngo hari umuntu ukomeye witwa Jeranke ngo amuhuguza hoteli niba ari moteri nawe yaradepoje niyitanga yitwa nitanga harya Fiston oh ya keretse ntago nibukane ariko shoko ntago tipe w'inyagatare ntago yitwa nitanga taje ndamureba ibyo ari byose ndahitamo kubwira tube twikomereje tujyana ahandi reje tubanze tuvuge muri Afurika y'Epfo ibyo muri Afurika y'Epfo byo ni ibibazo tuzagera ko dufite umwanya ahubwo sinzi iyo twavuga ho gatoya wenda kuri abasirikare b'abarundi